Umubyeyi umwe w'umupfakazi yari afite umwana w'umuhungu. Yakoraga uko ashoboye ngo we n'umwana we babone ibyo kurya abikuye mu gushakisha akazi yagendaga ashaka hafi aho muri karitsiye, yakabona agahaha ibyo kurya ndetse akanishyurira umwana w'amashuri. Yabikoze igihe kirekire agenda ashakisha ibibatunga we n'umwana we no kwishyura ishuri ry'umwana. Igihe kiragera wa mupfakazi ararwara. Amaze kurwara araremba cyane, gusubira gushakisha akazi ngo abone ibibatunga we n'umwana we ntibyaba bigishoboka, ndetse no kwishyurira umwana amafaranga y'ishuri ntibyakunda. Abaho mu nzu yararembye, umwana abuze uko agira, aza kwigira inama yo kujya gutoragura ibyo kurya aho ku muhanda. Akagenda agatoragura, kubw'amahirwe akaronka ibyo arya, ibyo asaguye akabizanira mama wiwe. Abikora igihe kirekire hafi aho muri karitsiye, ariko hakaba hari farumasi. Aza kwigira inama atari kuwakinjira muri iriya farumasi, sinabona uko ntoromwa umuti nkawuzanira mama aho ntiyakira. Yinjiramo atekereza ko ntawe umureba, ariko nyiri farumasi yaramurebaga aramwihorera. Umwana aratambuka yegera imbere, abona hari hateretse imiti, atoramo umuti umwe awuhisha mu mupira. Agiye kugira ngo asohoke, nyiri farumasi aramuhamagara ati: "Ngwino hano mwana." Umwana araza. Nyiri farumasi aramusaka, amubona na wa muti mu mupira, aramukubita cyane na wa mutora w'umunyaka. Umwana nawe si ukurira avayo. Hafi aho hari hari umugabo w'umukire wabonaga uko nyiri farumasi akubita uwo mwana. Uwo mukire abaza nyiri farumasi ati: "Kukubita uwo mwana cyane, uwo mwana yakoze iki?" Umugabo nyiri farumasi aramusubiza ati: "Aka kana ni agasambo kari kanyibye umuti." Wa mukire abaza ka kana ati: "Ese mwana, uyu muti wajyaga kuwumaza iki?" Umwana aramusubiza ati: "Erega mama ararwaye ndetse cyane, nari nkutoye ngo nkumushyira wunywe ahari yakira." Umugabo akora mu mufuka w'ikoti yari yambaye, akuramo amafaranga, ayahereza umugabo nyiri farumasi. Aramubwira ati: "Aya mafaranga nyishyura uriya muti, uhereza uriya mwana awutwara awushyire umubyeyi we." Umwana bamuhaye wa muti arataha awushyira mama we. Ashyitse mu rugo umubyeyi we arawunywa, kubw'amahirwe wa muti uhura n'indwara, umubyeyi arakira. Umubyeyi amaze gukira yasubiye mu kazi ke bisanzwe hafi aho muri karitsiye, akomeza gushakisha ibibatunga no kwishyurira umwana w'amashuri. Umwana ariga primaire arayirangiza, yiga segonderi nayo arayirangiza, aza no kugirirwa umugisha abona bourse ajya kwiga muri kaminuza. Agiye kwiga muri kaminuza aratsinda, arangiza ari muganga ukomeye, aba dogiteri w'ibitaro by'aho muri karitsiye. Wa mugabo wari waramuhaye amafaranga yo kwishyura umuti nawe yaje kurwara. Ubutunzi bwose yari afite abwivuzamo burashira, ndetse agera igihe abura n'ubushobozi bwishyura ibitaro. Ari kwa muganga arwaye amazemo igihe kirekire, bamuzanira fagitire y'amafaranga menshi. Arebye aho abona nta bwishyu yabona, niko gufatwa n'agahinda atangira kurira. Muganga mukuru w'ibyo bitaro yarimo atembera agenda areba uko abarwayi bamerewe, aza kugera kuri ya chambre wa mugabo yari arwariyemo, ariko amubonye aramumenya. Agenda amusanga agira ngo amubaze impamvu arira. Akimugera iruhande abona iruhande rwe harambitse urupapuro, arwubuye asanga ni fagitire y'amafaranga menshi. Muganga afata rwa rupapuro ararusohokana, aragenda yishyura ya fagitire, agarurira umugabo reçu arayimuhereza ati: "Ngaho taha." Umugabo akibona iyo reçu yitera hejuru arataka cyane biramurenga, ati: "Muganga, naba nkuzi hehe ku buryo unyishyurira fagitire ingana gutya?" Muganga aramwitegereza ati: "Erega ni njyewe ka kana gato k'agahungu mwahuye kera ubwo wansagaga muri farumasi, bankubise nibye umuti ukawunyishyurira." Ati: "Ni njyewe." Ati: "Wa muti narawujyanye nkuhaye umubyeyi wanjye arakira, asubira mu buzima busanzwe, anyishyurira amashuri. Nararangije, ubu ni njye muganga w'ibitaro bikuru byaha." Impamba y'umunsi: ujye ugira neza ntacyo witayeho, utitaye ko umuntu muzi, utitaye ko ari mwene wanyu, utitaye ko iyo neza ugize aho ari we yayikwitura, ahubwo ugire neza gusa, izakugarukira mu gihe utazi. Ibasha kutakugarukira none cyangwa se ejo cyangwa se ejo bundi, ariko ahazaza izakugarukira. Nitanakugarukira. Izagarukira abawe. Gira neza wigendere, ineza uzayisanga iyo ugiye. Wibuke gukora share, comment and subscribe.